Guhezwa ku mutungo, guhozwa ku nkeke no gutaha amajoro ngo ni bimwe mu bishengura abagore bo mu murenge wa Bigogwe byo bakorerwa n'abagabo babo ngo yo mbarutso y'amakimbirane adashira yo mu miryango. Nka kuriya gutaha nimugoroba hatasuhuje umuryango agahaza ari kukwita inzugi ngo nibakingure vuba ngo nibayanza rumene yanagera no mu rugo kugira ngo yinjiye mu nzu kugira ngo asuhuze umugore n'abana ugasanga huko ari kubasindira kandi baba batasangiye nawe. Nk'ubu ngubu dushobora guhinga ibirayi, ubwo umugabo akagira umwihariko w'ibirayi agahereza umugore injumbure, nka buno byararumbye, injumbure nta kintu yakuramo. Noneho na wa mwana ntaboneho n'umwambaro wo kugira ngo abe yakwambara. Ubwo noneho umutungo ukaba uw'umugabo. Nyirakarimba na Francoise, umukozi ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Bigogwe, wavuga ko ngo kugushyamirana ngo kuri muri bimwe biteza amakimbirane yo mu miryango adashira. Ingaruka mu muryango ntabwo zabura, kuko iyo mu bashakanye harimo amakimbirane habamo ingaruka zitandukanye, cyane ku mutungo, umutungo w'abashakanye, aho iterambere ntaribaho. Taribaho umugabo yenda aragenda agaturugo cyangwa se nuko guhoza umugore ku nkeke, umugore ntatuze, umugore ntashire hamwe nyine n'umugabo, ugusanga n'iterambere muri urwo rugo ntaryo nirikeye. Mu rwego rwo gucubya iki kibazo no gukebura abagabo bahoza ku nkeke abagore babo, abagabo basaga 250 bari kumwe n'abafasha babo bahurijwe hamwe n'abashinzwe uburinganire n'ubwuzuzanye muri ADRA Rwanda, babashishikariza gushyira imbere ihame ry'urukundo no kubahana, kuko ari wo murage ukomeye bazasigira ababakomokaho. Bamwe mu bagabo twaganiriye baduhamirije ko ibi biganiro ngo byabakebuye. Kakuri abatubwiye ko tugomba, abagore bifuje ko tugomba gutaha kare. Iyo udatashe kare ntabwo ubona igihe cyo kuganira n'urugo, ntabwo uganira n'abana ngo bamenye icyabateza imbere, kuko iyo utashije urusanga baryamye, ugasanga ntabwo ari ibintu byiza. Biradufasha kubera ko twumvise ibitekerezo by'abagore ko guca inyuma umugore wawe ntabwo ari ikintu cyiza, gitera amakimbirane mu muryango. Ngo kuba bashakanye bari kwigira hamwe ibyabangamira uwo bashakanye ngo ni umwe mu muti nyawo wo gutuma bashakanye babana neza, nk'uko bivugwa na Nkundimfura Rosette ushinzwe uburinganire n'ubwuzuzanye muri ADRA Rwanda binyuze mu mushinga Embrace. Ubundi twajyaga tubikora ari abagabo gusa rimwe na rimwe, kuko abagabo abagore babaga badahari ugasanga nk'aho bari guplayinga ku ruhande rumwe. Ariko uriya mukoro ndabizi neza ko hari icyo ugiye guhindura, kubera ko hari abagabo bamwe bavuga bati jyewe sinzi neza ibyo umugore wanjye akunda, cyangwa umugore ati sinzi ibyo umugabo akunda n'ibiki. Ariko uriya mwitozo wo kubereka ngo umugore mwiza akwiye kuba ameze ati, ari abagabo babidefinisa babisobanura, abagore nabo bakavuga ngo umugabo mwiza akwiye kuba yujuje ibi n'ibi n'ibi. Usibye aba bagore n'abagabo babo basaga 250 bahuguwe ku bijyanye n'ubwuzuzanye mu ngo zabo bo mu mirenge ine yose igize akarere ka Nyabihu, ngo hazahugurwa basaga 466 aho bazibanda ku kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, uburinganire n'ubwuzuzanye, imibereho myiza y'abashakanye, ndetse no kwita ku burere bw'abana babo. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.